Kuki ako nk'ubu buyuku bwateye ni ubuki? Okay, kanze nkwereke. Mwiriwe, mwiriwe. Kuko se kungurura bigenze bite? Papa Sava, ko twakurana umugore. Hano ni Ni wawe? Ni iwanjye, sibyo? Hanyuma kuva iwanyu kugera hano iwanjye harimo metero zingahe? 50. Musa, kuva hano iwanyu mugiye guhinga mu gishanga mugenda kilometero zingahe? Si ebyiri se? None se ubuyuku mwihaye, abantu mwihaye ubuyuku? Ndakubwira ni ngwino usure uganirize, ngo ni nkoherereze itike. Ubu kuva hano kugera aha ngaha wari gutega iki? Papa Sava arakubwiye ngo ugende umusure umwaka itike. Papa Sava, wabimubwiye? None se sasa yayiguye ngo tugende kugura n'ibintu byo guteka? Baby, narakubabaje, I'm sorry, kuko naragutengushye, I'm sorry. Ijoro ryose ndatekereza aho twasekeraga twembi, none hasigaye ituze rikomeye rinyibutsa ko ngukumbuye. My love, sorry. Hari ibintu biba muri Bibiliya. Ngewe nabwiye Yesu nti: "Yesu, singuryarye, ntabwo nabishobora." Mugurize abantu mudatekereza ko bazabishyura. Ntabwo nabishobora. Ugukubise mu musaya umuhindurire n'uwa kabiri. Ntabwo nabishobora. Mukunde abanzi banyu. Ngo mukunde abanzi. Mukunde abanzi banyu. Nta mbaraga nge nabona zo gukunda umwanzi wanjye. Nimukunda ababakunda gusa muzagororerwa iki? Ni ikibazo. Uwiteka aravuze ngo shiribini ya kutara barasire fode tanu meni ya zode kontrere, aje kumwaza ibyakumwaje, aje kumwaza ibyakunanije. Ritara wifomandikora stifo edrayi. Imana ya Burahamu iravuze ngo ije kudesansonema, kugufata mu maboko. Rita wifome ya kutara barasire fo edrome. Umaze deshandomanda igihe wihebye, piwashiribiniya, wareba inzira ukazi urabona ukabona ntibyemera, ariko Yesu arantumye, arambwira ngo nize nkubwire. A few moments later. Whoa, hey, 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 hey. The blood of Jesus. I'm very stupid. I'm very foolish.